Yesu ashimwe, nshuti za Resi Terapeuti, Imana iguhe umugisha wowe twasenganye mu gitabo cyo kuva, tukaba tugeze ku musozo wacyo, dusigaje 37 niho uyu munsi dusengera, ndetse na 38 nayo turayisengeramo uyu munsi, na 39 ndetse na 40, kuko ibi bice byose nibyo kwakira. Abisiraheli barakoze, bakoze imirimo y'ihema ry'ibonaniro, Imana yabahaye ubwenge, barema amavuta, barema imibavu, barema ibikoresho by'igiciro cyinshi by'ihema ry'ibonaniro, ubuturo bw'Imana baraburimbisha. Uyu munsi wa none rero natwe ibyo ngibyo nibyo tugiye gukora. Nayo mpamvu ibi bice dusigaje gusoma uyu munsi wa none biratwinjiza mu minsi 40 yo gusenga. Murabizi narabibabwiye muri cya gice aho Mose yagiye kuba na n'Imana mu minsi 40, niho yakuye ubwenge bwose bwo gukora ibi byose ubona Abisirayeli bakoze. Ubu buhanga yabukuye muri presence y'Imana. Imana niho yavuganiye nayo muri ya minsi 40. Natwe rero tuyinjiyemo minsi 40 yo gusenga, minsi 40 yo gusaba ubwenge, minsi 40 yo gusaba ubuhanga, minsi 40 yo gusigwa, minsi 40 yo gukundwa, minsi 40 yo kuzurizwa, minsi 40 tugiye kuyinjiramo. Uko umwuka azajya tuyobora muri iyo minsi 40 tuzajya tubikora, tuzayoborwa n'Imana kuko tuzaba turi muri presence y'Imana. Nta kalendari dufite, icyo tuzi nuko turi imbere y'Imana. Imana izajya itubwira ngo dukore iki, natwe tugikore. Tugiye gushyira mu bikorwa by'Imana yategetse Mose byose. Erega bugiho ihema ry'ibonaniro ni twebwe. Uyu munsi Imana ibonanira natwe muri twe. Ubuturo bw'Uwiteka ni twebwe. Tugiye kurimbisha ubuturo bw'Uwiteka. Hano mu gice cya 37, ku murongo wa 29 haranditse ngo arema amavuta yera yo gusiga n'umubavu mwiza w'ikivange nk'uko abahanga bawinjiza. Reka nkubwire, aya mavuta abahanga baremye, uno Besaleli yaremye, abibwirijwe n'umwuka w'Uwiteka w'umuhanga wari uri muri we. Aya mavuta ugiye kujya uyisiga, uyu mubavu ugiye kuwitera. Tugiye kwirimbisha muri iyi minsi 40. Ni amavuta yo kwirimbisha, tukaryoha imbere n'inyuma. Ubu buturo bw'Uwiteka reka nkubwire ni bwiza, bwabaye bwiza. Uzi ko ku murongo waho wa 40, ku gice cya 40 nako muri kino gitabo cyo kuva, reka nkwereka ukuntu byagenze. Hano ku murongo wa 34 uzi ko handitse ngo ubwiza bw'Uwiteka bwuzura ubwo buturo, maze cya gicu gitwikira ihema ry'ibonaniro, ubwiza bw'Uwiteka burabagirana bwuzura ubwo buturo. Mose ananirwa kwinjira mu ihema ry'ibonaniro kuko icyo gicu cyari kiririho, ubwiza bw'Uwiteka bukuzura ubwo buturo. Kandi mu rugendo rwabo rwose, uko icyo gicu cyaterurwaga kuri ubwo buturo, Abisiraheli barahagurukaga bakagenda, ariko icyo gicu kitaterurwa ntibagende, cyagenda umunsi wose giteruriweho, bakageza umunsi wose giteruriweho. Iyo icyo gicu kitagendaga, nabo ntago bagendaga kugeza umunsi giteruriweho, kuko igicu cy'Uwiteka cyabaga kuri ubwo buturo ku manywa, hakabaho umuriro nijoro mu maso y'inzu ya Isiraheli yose mu rugendo rwabo rwose. Imana ndagira ngo ibe muri wowe, ubuturo bw'Imana bube muri wowe, ku buryo ugira igicu cy'Imana muri wowe kizajya kikubwira ngo genda cyangwa wigenda, kora iki wikora iki. Tugeze mu gihe cyo kwitwararika, itwararike. Tugeze mu gihe cyo gusinzira, ruhuka sinzira. Niki ni gihe cyo kuba maso, ba maso. Ndashaka ko Imana iba muri wowe, ikakubera umuyobozi ubuzima bwawe bwose. Kandi tuzabyakira muri aya masengesho y'iminsi 40. Iyi minsi 40 tuzatamba ibitambo, tuzubaka igicaniro cy'Uwiteka. Hano kuri muri kino gitabo, kuri kino gice cya 38, nacyo reka nkivugaho gatoya, ni igice bacanye, bubatse igicaniro cy'Uwiteka, bakajya batamba ibitambo. Tuzubaka igicaniro mu buzima bwacu, tujye dutamba igitambo cy'Uwiteka buri munsi, buri munsi. Noneho iki gice cya 39 handitse harimo imyambaro abatambi bazambara.
imyambaro y'abatambyi ibakingira mu gatuza. Imana igiye kutudodera imyambaro, yaba iyo kwizera, yaba iyo mu mwuka ndetse n'iy'umubiri. Tugiye kuyambara aya masengesho, tuzambara aya masengesho, tuzatamba aya masengesho, tuzasigwa aya masengesho, tuzagendera n'Imana, tuzirimbisha ku buryo ubuturo bw'Imana buzaba bwuzi, ku buryo tuzayarangiza twuzi. Imana ikagendana natwe ubuzima bwacu bwose, Imana ikabana natwe ubuzima bwacu bwose, Imana ikazi igatura muri twe, Imana ikatwishimira, Imana ikatunezererwa, Imana ikumva ntago ya Imana ikaba fiyeri yacu. Ofete Imana izaba fiyeri yacu. Ubu rero twatangiye amasengesho, ejo tuzinjira muri 40 jours de prière. Imana izatuyobora, mwuka w'Imana azatujya imbere. Tugiye gukora icyo Imana yatushyize ku isi gukora. Tugiye kurimbisha ihema ry'ibonaniro, tugiye kweza ihema ry'ibonaniro, tugiye gusiga ihema ry'ibonaniro, tugiye kwambara imyambaro y'abatambyi. Ni twebwe ihema ry'ibonaniro, ni twe batambyi, ni twebwe tuzabyikorera, ntabwo ari ahandi. Ni twebwe tuzabyikorera. Uzahera ku ijwi rya buri siga, uzageza ku ino rya buri siga, uzava ku rwara rw'ikirenge, uzava ku maguru, ugeze ku musatsi. Sigwa iyi minsi 40 y'amasengesho ya Mose tuzayimara muri presence y'Imana. Ndumva ndi kwishimira amavuta tuzakuramo, ndumva ndi kwishimira uburyohe tuzavanamo, ndumva Imana izabana natwe. Haleluya, Imana ishimwe. Haleluya, Imana ushimwe. Reka dusenge Imana izatujya imbere, reka dusenge Imana izatuyobore muri aya masengesho, reka dusenge Umwuka Wera azaduha icyo gukora muri aya masengesho, reka dusenge Umwuka Wera azatugide, reka dusenge imbaraga z'Imana zizabane natwe. Data turagushimye kuko utwinjije mu bihe byiza byo gusenga, utwinjije mu bindi bihe biryoshye byo gusenga, utwinjije ku musozi wawe Sinaye. Natwe ngaho tubwire, duha amabwiriza tuzagenderaho muri runo buzima, duha amategeko tuzubakiraho muri runo buzima, dutegeka icyo tuzakorera muri runo buzima. Uwiteka Imana nyiringabo, ese tujye tubigenza gute? Ese tujye duvuga gute? Ese tujye tubaho gute? Ese ubuzima bwacu bushaka gute? Ese twubake gute ihema ry'ibonaniro? Ese imibiri yacu tuyubake gute? Ese roho zacu tuzubake gute? Ese Uwiteka Imana twubake abandi gute? Kuwatumye Mose ukamubwira ngo aturanye ba Besaleli, twebwe dutumye kurinde, twebwe dukora iki? Aya masengesho tubera umuyobozi, aya masengesho tubera umujyanama, aya masengesho tubera byose. Turakwakiriye kugira ngo tugirire neza, uzatwubake kugira ngo tuzubake abandi, uzatugirire neza, uzabane hagati yacu, uzatubashishe Kristo mwiza, kugira ngo izina ryawe rizahabwe icyubahiro. Ndagushimye kuko ubyemeye, ndagushimye kuko uri kumwe natwe.